Blaise Hassan ahagaze hanze afite isura yijimye n'agahinda ku maso, ategereje abakiriya batari buze, ariko kandi abatari bake muri uyu mujyi wa Uvira bafunze amaduka mu minsi ine yose ishize. Blaise Hassan aragira ati: Le visage fermé, Blaise Hassani attend des clients qui ne viendront pas. Son échoppe est fermée depuis 4 jours. On est touché parce qu'on ne gagne plus d'argent et on est toujours en train de dépenser. Ce qui fait que même le capital, l'argent qu'on avait, commence à diminuer. turababaye kuko tudashobora kongera kubona amafaranga, kandi ikibabaje kurushaho nuko twebwe dukomeje gushora. Ibi rero biratuma n'agaciro k'amafaranga twari dufite gakomeza kugabanuka. Ni nayo mpamvu rwose twatangiye kujya mu myenda kandi turi mu makuba. Bityo rero rwose turarakaye cyane. Ibi byose byaturutse ku itangwa ry'inshingano kuri Generali Olivier Gasita. Uyu ni umwe mu basirikare bakuru ba FARDC woherejwe guhera kuri uyu wa mbere gukorera mu mujyi wa Uvira. Blaise Hassan arakomeza agira ati: ni ubuyobozi bwadushyiriyeho uwo muntu, ni nabwo bugomba rwose gushaka igisubizo no kureba uko bwadufasha, kuko icy'ingenzi ni ijwi ry'abaturage, kandi twebwe nitwe dufashwe nabi muri uyu mujyi wacu. Ntabwo dushaka rwose uwo mugabo hano, nibatuzanire undi muyobozi turebe natwe uko twasubukura ibikorwa byacu. Uwo bavuga rero ni Generali Olivier Gasita washyizweho na Kinshasa, ahabwa inshingano zo kuyobora serivisi z'iperereza muri ako gace. Ariko ni ku ruhande rwa Wazalendo ntabwo bamufata nk'umugabo ushobora kuba yabageza ku ntsinzi. Baramushinja by'umwihariko kuba icyitso ndetse no kugira uruhare mu ifatwa ry'umujyi wa Bukavu bikozwe n'inyeshyamba za M23 muri Gashyantare uyu mwaka. Igihombo cy'ingenzi uruhande rwa Wazalendo n'uruhande rwa leta bagize hagati y'ingabo ndetse n'abo ngabo bafatanya bose, bikaba rero byaranabasize mu cyuho gikomeye, aho bavuga ko rero batifuza ko bazongera kwisanga ahantu nk'aho. Kuwa gatanu habaye inama ikomeye cyane ku biro bya meya mu mujyi wa Uvira. Ni inama yitabiriwe n'abahagarariye sosiyete sivile, Wazalendo, FARDC ndetse n'abandi. Iyi nama yari igamije gushakira umuti iki kibazo, ariko n'ubundi ntabwo yatanze umusaruro. Abahagarariye Wazalendo bagize bati: turasaba ubuyobozi bw'igihugu no ku rwego rw'intara gukora ibishoboka byose bagashyiraho undi muyobozi w'igisirikare usimbura uyu Generali Gasita, kuko uyu turabizi neza ko ari kumwe na M23. Kuwa kane Kinshasa yo yagaragaje icyizere cyayo cyose kandi cyuzuye kuri uyu Olivier Gasita, aho yagize iti: twebwe rwose dufite inkunga yacu yuzuye y'ubuyobozi bw'igihugu, cyane cyane abayobozi b'igisirikare. Abo bayobozi bazi ko rwose Olivier Gasita ari umunyamahoro ndetse ntabwo azigera yanduza izina rye ngo ajye mu bugambanyi. Iyo ubutegetsi bw'igihugu buba buzi ko ari umugambanyi, yari kuba yarakuwe mu nshingano nk'abandi, ikindi kandi akaba ari mu buroko. Ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo nazo zatangaje ko zishyigikiye byuzuye Wazalendo kuko bayifata nk'inyangamugayo, bityo rero bakayisaba kutagwa mu mutego w'umwanzi ukomeje kubashora mu ntambara kugira ngo abatungure abafatana uwo mujyi wa Uvira. Hari delegasiyo ya guverinoma yagombaga kugera Uvira kuri uyu wa gatanu, ariko ntabwo yigeze ihagera nk'uko bivugwa n'abaturage. Ku mugoroba wo kuri uyu wa gatanu humvikanye amasasu y'intwaro zikomeye, intwaro nto ndetse ziremereye mu mujyi wa Uvira, ariko ntabwo hamenyekanye neza abarashe ndetse n'aho zarasiwe. Le mental était attendu vendredi à Uvira, mais au final, elle n'est pas arrivée. Selon des habitants, des tirs d'armes lourdes et légères étaient entendus vendredi soir dans la ville sans que les belligérants soient identifiés. Uwo rero utangiye ukurikirana umunyamakuru wa TV5 Monde, nk'inkuru igiye kutwinjiza noneho mu byaraye bibera mu mujyi wa Uvira. Usibye kuba wenda haraye humvikana ubusaku rw'imbunda nto ndetse n'iziremereye, byarangiye Wazalendo ifashe umwanzuro w'uko igiye gufunga umupaka uhuza igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'igihugu cy'abaturanyi cy'u Burundi, aho bashaka ko ibijyanye n'ubuhahirane bihagarara hagati y'ibihugu byombi, kubera ko Gasita ngo nta kindi agamije ni ukugira ngo
ngo agambanire uyu mujyi wa Uvira, kandi ngo Burundi nabwo burimo gushyigikira leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Bahisemo rero ngo kwicisha inzara abo mu gihugu cy'abaturanyi cy'u Burundi, niyo mpamvu rero ngo bagiye gushyiraho za bariyeri nk'uko tugiye gukomeza tubigarukaho muri iyi nkuru yacu. Kuva ku itariki 8 Wazalendo yemeje ko izaba yamaze gufunga umupaka. Si ibyo gusa, nk'uko tugiye gukomeza tubigarukaho muri iyi nkuru yacu twaguteguriye mu buryo burambuye igaruka ku byaraye bibaye nijoro ndetse n'inama yabaye ku munsi w'ejo, banzuye ko nta musirikare w'umurundi cyangwa se umu FARDC wongera kugaragara mu mihanda ya Uvira. Ribo hasanditse subscribe, reka iyi nkuru noneho tuyinonosore neza. No mujyi wa Uvira ho mu burasirazuba bwa Kongo washyizwemo kuri ubu ngubu akaduruvayo ku mugoroba wo kuri uyu wa gatanu tariki ya 5 Nzeri, ubwo amasasu yumvikanaga mu mihanda yawo agaragaza icyiciro gishya cy'intambara n'amakimbirane hagati y'ingabo za leta FARDC n'abarwanyi bise Wazalendo bashinzwe kurwanya umutwe wa M23, ndetse bari basanzwe bafatanya na FARDC, ariko uwitwa General Gasita akaba yatumye bongera gusubiranamo. Iyi mirwano yatangiye agana ku isaha y'isa 3 z'ijoro ikomeza mu gicuku cyane, byatewe rero no kurakazwa bikomeye cyane no kongera kumva ko uyu Olivier Gasita, leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, bagiye ku maradiyo bakagaragaza ko bamushyigikiye cyangwa se ko bamuhaye icyizere cyose. Ni nayo mpamvu rero nabo bahise batangiza iyo myigaragambyo karabutaka. Abatangabuhamya baravuga ko mu mujyi hose hari habaye akaduruvayo, imihanda yafunzwe, ndetse Wazalendo igatera ubwoba ko igiye gufunga imipaka, n'ibirego by'ubugambanyi barimo gushinja abasirikare ba FARDC. Byose rero bishingiye ku bwoba bw'uko inyeshyamba za M23 zishobora kuba zakinjira muri uyu mujyi isaha iyo ari yo yose. Ibibazo bifitanye isano n'uko Perezida Tshisekedi yahisemo guha inshingano General Olivier Gasita ukomoka mu bwoko bw'abatutsi akamugira umuyobozi w'iperereza mu mujyi wa Uvira, umujyi w'ingenzi mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo uhana imbibi n'igihugu cy'u Burundi n'ikiyaga cya Tanganyika. Abayobozi ba Wazalendo baramushinja kuba ushyigikiye M23 ndetse no kuba yaragize uruhare rukomeye cyane mu gufasha izi nyeshyamba gufata umujyi wa Bukavu muri Gashyantare uyu mwaka. Abayobozi barimo William Amuri Yakutumba ndetse na Makaniki batangaje ko icyo cyemezo ngo ni igikorwa cy'ubugambanyi, kandi ngo bigamije gusuzugura cyane uruhare rwa Wazalendo mu gufatanya na FARDC. General Yakutumba uzwi cyane mu burasirazuba bwa Kongo kubera imirwano ye y'igihe kirekire, yigeze no gukekwaho kwica bamwe mu barwanyi ba Wazalendo ikindu ni muri Kanama uyu mwaka, bashinja kubogamira kuri M23. Ni mu butumwa rero yakwirakwije ku mbuga nkoranyambaga, yumvikanye agira ati: twebwe rero uyu Gasita turamuzi ibyo yakoze mu bice bitandukanye ikindu muri Bukavu ndetse n'ahandi, ntabwo rero dushobora kumwumva akandagira hano. Ni gute uyu munsi yaza hano? Nta soni bafite abayobozi bacu? Muravuga ngo aze muri Uvira kuyobora operasiyo, none ubwo twebwe tuzafatanya nawe dute? Ni ku ruhande rwa leta, umuvugizi wa FARDC General Sylvain Ekenge Bomusa yagaragaje ko rwose bashyigikiye Gasita, ndetse yagerageza gusobanura agira ati: General Gasita yashyizweho n'umwanzuro w'umuyobozi mukuru Tshisekedi, kandi afite inkunga yuzuye y'ingabo n'abayobozi b'igihugu. Ni intwari rwose itazigera ishyira mu bikorwa ibijyanye no kwiyanduza. Iyo biza kuba ari ukuri, yari kuba yarafashwe nk'abandi bari mu buroko ubu ngubu. Aya magambo rero ntabwo yaturishije imitima ya Wazalendo, ahubwo ni nayo yatumye noneho igikuba cyongera gucika, batangiza imirwano mu gicuku. Kuri uyu wa 5 Nzeri habaye inama yihutirwa yahuje abayobozi ba Wazalendo, inzego z'ubuyobozi, abahagarariye societe civile na FARDC. Iyo nama yarangiye nta mwanzuro uboneye ufashwe cyangwa se nta mwanzuro bafashe hagati y'impande zombi. Abayobozi ba Wazalendo bashyize ahagaragara ibyasabwaga bikomeye, birimo ibi bikurikira: icya mbere, kwirukana Gasita ako kanya. Yakutumba yavuze ko batazayoborwa n'umuyobozi bafata nk'umugambanyi. Hari ugufunga umupaka ndetse n'icyambu. Ni imwe mu myanzuro Wazalendo yafashe muri iyo nama. Makaniki yatangaje ko bazafunga umupaka n'ibyambu byose bya hariya Uvira ku wa mbere tariki ya 8 Nzeri. Bikaba rero byatumye ubucuruzi butangira noneho
gucikamo igikuba aho makaniki yagaragaje ko bashaka gufungira amazi n'umuriro. Igihugu cy'u Burundi nacyo cyagaragaje ugushyigikira leta mu bijyanye n'uyu nguyu Gasita. Hari ukwaguranga ibikorwa bya Villemore biyemeje guhagarika ibikorwa byose by'umujyi wa Uvira ni mu rwego rwo kugaragaza ko batishimiye iki cyemezo. Meya w'agateganyo Kifala Kapenda Kikaya yasabye abaturage kwirinda imyigaragambyo ikabije, avuga ko ishobora kurema ibibazo bishya. Umudepite w'intara David Bobasha Tangani we yasabye ko habaho rwose kubaka imikoranire hagati y'ingabo n'abaturage ni mu rwego rwo kurinda amahoro n'ubumwe, cyane cyane muri ibi bihe byo kugabwaho ibitero na FCM 23. Nyamara ibi ntibyabujije Wazalendo gufata umwanzuro wo kwirukana FARDC n'ingabo z'u Burundi FDNB mu mihanda ya Uvira, bose babita abanzi. Kuva ku isaha y'isa 3:17 z'ijoro, amasasu yatangiye kumvikana mu duce twa Karundu, Kibimbula, Kabindura, Songo na Kimanga. Abaturage bakaba bahungabanye, bamwe bafungirwa mu ngo zabo. Ibyaje gufatwa nk'igitero cya M23 bigitangira, ariko nanone nyuma byaje kugaragara neza ko yari imyigaragambyo ya Wazalendo igaragaza ko itishimiye uruhande rwa leta rwongeye kugaragaza uyu Gasita nk'intwari. Aya makimbirane aragaragaza uko ubufatanye bw'ingabo za leta na Wazalendo bumaze gucika, aho bano barwanyi bashyizweho mu rwego rwo kunganira FARDC mu kurwanya M23, ariko buhoro buhoro baragenda basubiranamo mu buryo bugaragara ndetse bakanarwana. Byose rero bigaragaza neza ko hatangiye kubaho ugucika intege hagati y'ihuriro rya leta. Yakutumba wahoze ari umuyobozi ukomeye cyane wa Wazalendo kuri ubu ngubu akaba anayobora amashami ya Mai Mai, akunze kugaragaza ubushotoranyi bukomeye cyane, by'umwihariko n'umwe mu bazwiho kwanga cyane abatutsi, abafata rero nk'abafitanye isano n'igihugu cy'u Rwanda. Ibi biraza mu gihe Uvira ifatwa nk'umuyoboro ukomeye cyane hagati y'u Burundi na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Raporo nshya iherutse kujya hanze iragaragaza ko ikibuga cy'indege cya Bujumbura cyabaye inzira inyuzwamo intwaro zose zituruka i Kinshasa ndetse n'ahandi. Ikindi kandi iyi Bujumbura igahuzwa na Uvira nk'urukuta rwa nyuma rwo guhagarika AFC M23, ariko nanone aho gusana urwo rukuta, intambara hagati ya FARDC n'uruhande rwa leta ikomeje gutuma urwo rukuta rujegajega. Ni ku rundi ruhande abakurikiranira hafi politiki bakavuga ko kwanga Gasita bamushinja kuba umututsi ni ikimenyetso gikomeye cy'ivangura rishingiye ku moko. Ibi ni nabyo M23 yakunze gutangaza ko ari byo bituma irwana, aho ivuga ko iharanira kurengera abo mu bwoko bw'abatutsi, abavuga ururimi rw'ikinyarwanda bose baturuka mu burasirazuba bwa Kongo. Nubwo abayobozi b'inzego z'ibanze basabye ituze, ubwoba bukomeje kwiyongera. Abaturage benshi batangiye gufungirwa mu ngo zabo, abandi barahunga mu nkambi. Kuba ibikorwa byo guharanira ko bakomeza gufatanya n'u Burundi nabyo bigiye guhagarara bagafunga imipaka, ni ikimenyetso cy'uko noneho ibihugu byombi byaba bigiye kujya mu bukene bukabije. Kugeza ku ya 6 Nzeri 2025, Uvira iracyari mu mutekano muke. Guverinoma ya Kongo ntiragira ikitangaza ku mugaragaro ku byabaye, uretse amagambo ya Generali Ekenge ashyigikira Gasita. Ariko hagati aho M23 nayo ikomeje kugaragaza ko isaha iyo ari yo yose ishobora kuza kwinjira muri iyi mirwano ikaba yafata uyu mujyi. Abaturage ba Uvira kuri ubu ngubu baracyari hagati y'amakimbirane yo mu rugo n'ibitero by'amahanga, dore ko kuri ubu ngubu Wazalendo irimo iragotera hirya no hino, ni mu gihe M23 nayo iri ku zindi mpande. Kuri ubu ngubu twavuga ko icyerekezo cy'amahoro kirarushaho kuba inzozi. Birumvikana, nyamuneka nta kindi nagusaba mwaka kanya uretse kukubwira ngo kora subscribe nimba usanzwe udukurikira utari wayikora, ariko kandi nimba nawe ari ubwa mbere udukurikiye, nicyo gihe kugira ngo ukore subscribe kugira ngo amakuru mu by'ukuri tuzajya tukugezaho ajya ahita kugeraho direct ako kanya.